Irareba sha. Aka kantu si keza. Kora yanjye mbiki, ibi ni iki se we? Yewe, ndabona ari hatari da. Uyu se ni sherira? Ah, ndabibwira mama. Ako si nawe ntujya undaburiza? Kuki mba nagukoreye utuntu twiza nkakwereka, ubu ugashaka kundaburiza? Buriya ni ukubera Ndakurega kuri mama we. Ndabimubwira. Yasha, ntubinkore. Ni ukuri ndabibwira Ntubinkore mama pe. ko ufite chéri. Oya, ntubinkore. Ufite chéri, wagiye wemera. Ako ubundi nta n'ubwo ari we. Ala, ndabizi. Ntabwo ari we. Ndabivuga, ndabibwira mama. Ntabwo Ngiye se we, mbwiza ukuri, ntabwo ari chéri? Kugisha ukuri kose. Oya, ndakuze amagambo ugira. Dore noneho abakobwa bamabuje ibintu bari kwisiga. Ese birakureba? Ayiga. Wakomeje Mana. urugendo, ubundi wakomeza inzira urimo urajya. Ese ubundi ubu ko ngiye gusenga, Nanga ufite iyo ugiye. ubu ko ngiye gusenga, ntinasanga mwahishije? Ki, bitureba? Ese Iki? Turabishinzwe, niko Urabona kazi ibyo ari cyo dushinzwe. bitureba? Ushinzwe iki hano se? Nkamwe nk'ubu nta mwamfasha no guteka koko? Abakobwa bamabuje rwose na Niki ubundi ibi ni cyakuzanye ibiki se? muba Byose mwisiga? birakureba. Ariko se we, wagiye utuva mu maso? Ubundi tuve mu maso se. Ntabwo Nyine nzi kuri agakobwa keza, ibyo bintu uba wisize. Birakureba se? Birakureba ra? Wakomeje Wifashe urugendo. nk'agakecuru. Komeza urugendo aho ujya, ariko umve no mu ma Bamubwira ibintu umva mva mwakoze mu ejo menyo. bundi. Ariko Mwakoze ejo bundi ukaza ndabibwira mabuja. Eh, caho ugende. Umva, Komeza inzira wari uzibeshe ugiye. ubivuge, uzahita Sha, utaha nzabivuga budakeye. kugira ngo ubyemere mu kanya, ndanabimubwira mvuye Niba uzi gusenga ubwenge none. utufunga Kabi umunwa kabi. wawe. Mutabivuga urabura. Kabi kabi, nyamuka kabahimbwa ineyo uyarya nubivuga. Ubundi aya mavunja nayakuye hehe? Wagiye wakomeje urugendo, wagiye mu kazi kawe. Genda kwanza. Muze mbabwire. Reka gutwikira ibiganiro we. Genda. Genda ca. Ibintu uri kureba. Birakureba se? Wowe icyo Birakureba. tukubwiye ni uko ugomba kugira gute? Gufunga umunwa. Ngaho reba, reba, urimo urareba iki? Genda. Genda. Uyu ni chéri wawe se? Bikurebaho iki se? Aya Ni mwana, inshuti nawe yanjye. nawe iyo uri gukora Ni kuri inshuti ritama yanjye nyine, ritama warikura genda. he? Tuvugishe Genda ukuri. rero. Nyine warikura he ritama? Aho iba udutera. Ese ubu waretse kuturira umwanya? Uradusakuriza rwose, genda. Ubundi ubu bukobwa Acaho. mabuja yarabubyaye. Akazi kawe ni uguteka, akazi kawe ni ugukora akazi kose, warangiza ukajya mu byo ujyamo. Sha, mwamavunja mwe namwe Agenda. muteka. Nawe mbesire uretse uranureba nawe urataha, wowe urataha kabisa, uraza kubibona kandi. Papa nawe akunda kurira hanze, sigaye agorana nawe, sinzi ibye pe, nze buri gihe. Sinzi. Uyu nawe ubuse nta nubwo yategereza ngo imboga ze, ubuse ararya umuceri wonyine nk'uko abyarana, apfe kurya nyine ntakundi. Ndarota cyangwa se ko nta mazi ahari? Ukamanaguriza ahangaha, aba yiteguye ko mvuye gusenga, ariko nanjye mana, ngendaga nasenze buri gihe. Ibi byose ubu ndahera kubihe? Mpere ku gafiriti se? Ubu se ndaja ndajya tungahera dutatu? Nta munsi ubaho. Ndarangije maye mama baba wewe. Mabuja yibutse ko nshonje baba wewe. I don't want peace. I want problems always. Mwiriwe haha, uri kujya nka? Igishumba waje mu nka nkawe, inda yuko yakunaniye. Ndimo ngasohoye bya biryo, uri kubona ari uwabigutegurira kwa meza, ubwo si ibyo bose yari asigaye nikoreremo. Ntabwo nkabidukorera ibintu byawe. I don't want peace. I want problems always. You don't know why it's going on. Wamereze ibiryo byawe. He shot you. He shot you. He shot you. Ifiriti yanjye wa ifiriti wagiye. Wagisambo se ubundi wari wazishyuza uko natarazibona? Urucumba mbese ubundi mpamvu urucumba yarukuye he? Gashumbi yasuka gahure n'amacinya wanjye geramo. Ifiriti yanjye. He shot you. Kunkorera nanjye ntusange mu nzakora ukuntu nzagukorera ninagutema ibyo biguru ngo mbiterere mu kiraro cy'inka z'ibiki. Genda, ifiriti yanjye urayiriye. Ntankura mwahita nanakwereka ukuntu njyewe subigira mu mukozi wa muri urugo. Ikimbeho gishaka kunyibira amafaranga. Kureba ukuntu Wagisambo. rumpinduye. Nibavuga kujya ntabwo nzongera kugusigira ibiryo, nzagusigira ibyo nanyayemo. Nanjye nzaguha amata naciyemo. Warugegerawe. Yagezwaho umuhoro wanjye itera. Ifiriti. Yesu, uri kureba ibintu nkoreye uzakura umurenge no Urusambo. Tujya no kunkoraho jewe si uri kureba, sinajya kureba bosi ukaba uri kureba ibintu nkoreye yaragiye no kumpemba kugira uneme ariko enda nakugurira, ariko nta kintu ndakugurira wowe uri ingegero zawe uri wese amadongo wagegeraho ntako sha nta n'ubundi reka nkureke nigendere ibyo nkoze ndabikoze ariko si umumye umuceri mu maso nanjye nzakumena amata mu byinshi. Ifiriti yanjye we! Njye no kwikuriramo imyenda aha. Akuze uzajya urarira hanze buri gihe, wajya urarira no mu rugo. Akazi mama, ibi nibyo biryo muba mwaneguriye ubu koko? Kubera icyo ushaka kumvugisha menshi koko? Oya mbwira. Sinzi ukuntu bigenze, nari mbizanye nyine mbishyira hano. Oya, buriya ntabwo mbyumva neza. Oya, ndabizanye mbishyira hano. Ubu koko Kuko nyine sinzi ukuntu ubu koko bigenze. nzakora Urabona, sinzi umuntu ubiriye. Oya, mbwira ubu ngubu Sinzi nzakora umuntu ubimenye, simbizi rwose ukuntu bigenze. Ibi nibyo muba mushaka koko? Ndetse simbizanye, nabizanye mbishyira hano. Ariko se mushaka ko nzava muri uru Reba, reba, singaha barabimenye ibindi. Oya, mbwira. Barabiye, sinzi Oya, ukuntu ninde ubimenye? byagenze. Ninde ubimenye? Ntabwo mbizi. Ibi bintu bibaho gute? None se mbigenze mbizanye hano rwose. None se ninde ubikoze? Ntabwo mbizi, buriya wasanga ari ba Pamela babimenye. Ariko se Ibindi bakabi mushaka kugira nzave muri uru rugo koko? Ihangana ariko, none Eh? se ubu ngire si ngibi se? Oya mbwira, muba mushaka ko nzava muri uru rugo? Oya, none se reba, nari mbizanye mbishyira hano, ahubwo nari nzi kuri None se kugira hafi. nzakora iki? Nari nzi kuri hafi, nari nzi ko ugiye kuza ugahita uri. Oya ndebe. Ihangana nyine n'ibindi Ndebe. byenda gushya. Uri gufata Urabura. Njye mbwirirwe uri kuza kumfata. None se mbigenze ni nyine, ihangana. Nihangane mu biki? Njye mbwirirwe gutya? Ntabwo uri bubwirirwe, reka tujye guteka n'ibindi, ariko nyine ihangana. Mubyirire, njye ntabwo nzongera kurya muri uru rugo. Oya, umva, ihangane. Ndakuza vuba vuba. Chéri, ngiye guteka ibindi, ariko abo bakobwa bazanyica. Pamela! Karame mama. Muze hano, dore uko basa, mubanguke kandi mwembi muzana. Diya ngo mama aradushaka. Nkeneye kumenya umuntu uriye ibiryo byari biri hano. Ariko se Ibi bikobwa buriya nta soni ariko mufite. se mama, ni iki cyabaye? Reba nzane. Habaye ibiki? Si wowe usohoye intebe uyizana hano hanze, mubwira ni sikora. Nasohoye intebe, ariko ibi ngibi njye ndabona Reba, reba, mbese reba, nibyo wakoze. Ninde warya ibiryo muri ubu? Ntabwo byatwabiriye mama, ntabwo ibyo Ninde twabikora wabiriye? Ninde rwose. wabiriye? Ntabyo twariye ni ukuri. Si ibi bintu Ko nta soni ntabwo mugira. twarya ibiryo wasigiye Ko mbona papa. mukuze. Ubwo mujye kujya Wasanga ari Karekezi kandi buriya mama. Karekezi ahuriye n'ibiko yambwiye ko agiye gusenga mu gitondo? None se ntiyavuyeyo mama? Yavuyeyo. Nimukabeshye, nimukabeshye. Hariya ntabwo, ariko ntabwo twakora, ntabwo twarya ibiryo wasigiye papa ni ukuri. Muhamagare nanone tumubaze ubwo yavuyeyo ngaho muhamagare. Uzi ko mwifata nk'abana batoya? Muhamagare umubaze ariko mama. Kuko mushaka iki mwa bakobwa? Ma, uzi ibyabaye ma? Ni ibiki byabaye kandi wowe? Nari ndi kwirira, cyangwa ishumba kiraza kimenesha umuceri. Ubundi wari watetse neza, mabuja. Ubundi wibutse ute kunsigira ibiryo hano? Wari watetse He shot you. Kameze neza. Si ubundi wazanyigishe guteka, nanjye nkaja gutekera kuri Kareke, yari wowe. Njyewe iki, Kuva mabuja? ryari ngusigira ibiryo hano ku meza? Iyo urira urahari. Ariko mabuja, ibintu Ubu byawe. nzagire ne nzagukorera iki? Uraza ugapfa kurya ibiryo ubonye hose, ko nari nabisigiye umugabo wanjye. Wowe uri umugabo ngatwa ibiryo ubonye byose hano. Ese ubwo mama He shot you. Uri iki koko? Si wari urimo Mumukorere icyo mushaka n'umushahara w'ukwezi nawo mu Ese ubu tumukorere iki koko? Ibintu adukorere kanze tukwereke. Reba ukuntu kiduteranyije na mama, kikatubesha. Bampaye mama we. Nyabuna murekere, murekere. Mwave mu gihugu. Murekere. He shot you. Murekere, nyabuna murekere, murekere. Siko cyapfuye. Kareke, urapfuye, nanjye kanigende kitambarwa. Mbega ibikobwa byari binyishe! Iyo ntabyigira imitwe ntabwo nari kubikira ko Karekezi n'ubundi ndizanyica.